Uyu mwana w'umukobwa muramubona, ni umwana ufite isura nziza cyane ariko akagira n'umutima mwiza. Yitwa Assumpta. Hano hantu ari bahita muri Sweet Garden mu Busanza, ahitwa i Nyarugugu. Uyu mwana w'umukobwa rero afite inkuru nyinshi agiye kujya atugezaho, afite ubuhamya, afite ubuzima yanyuzemo. Nibaze ko uyu mwana w'umukobwa umuhungu we wa mbere babaye inshuti, wari umuntu mukuru, ko yari mukuru anamuruta cyane, yamusindishije akamuha peti mitsingi niba ari ebyiri se, numva akiri mutoya ku myaka 17, aba amukoreye ibintu bitari iby'imfura nziza, byavuyemo n'ubundi guta atandukana nawe. Ariko yarakomeje nyine mu buzima busanzwe, agenda ashaka n'izindi nshuti, muzagera mubyumva mu biganiro azaduha. Anatubwira ko noneho ibyo bintu byo kugenda mu kigare ntabwo byamuhiriye, nawe nama agira abandi bakobwa, mureke ibigare kabisa. Uzi ko undi muntu babaye inshuti kandi we ngo anamukunda cyane by'intangarugero, we noneho yamunywesheje itabe, nimvuga itabe mwumve ka kantu bakitamuraho ku mugongo w'ingona cyangwa se bakamwita akamogi, yamuje itabe nawe irangira ngo amugushije horo, niba arakumugusha horo, nawe arongera amukorera nka bya bindi bya mbere. Mbese arakubwira ngo ikintu cyitwa ikigare ku bakobwa, ahabwira abakobwa ngo ibyo bintu mubyirinde pe, ibintu byo gusura abahungu iwabo, ibintu byo kugira gute. Uyu mwana w'umukobwa afitemo yabikuyemo isomo kabisa. Noneho naramubajije icyo avuga ku urabona mu Busanza, ari mu Busanza nyine ko niho ari kuri Sweet Garden, ubaza nti yumvishe inkuru za kazungu uzumva gute. Aravuga ati yumvishe inkuru za kazungu arashishira ahita yibaza abantu uburyo bajya mu ngo z'abasore, kujya mu ngo y'urugo rw'umusore cyangwa geto, umusore urebye nabi agakoresha ibyo ashaka byose, noneho yibaze noneho bugeze naho bica abantu, niba ngo bica abantu ni bakazungu. Mvuga inkuru y'akazungu rero yakomeje no kugenda ivugwaho byinshi. Ejo narimo numva rero bavuga ngo sizi ikinyamakuru kimwe ntabwo ndi bukikotinge ngo hari abakobwa babiri ngo yatetse wana mu isafuriya agateka, niba ari no kurya akarya. Uyu mukobwa nawe mubajije ahita ashishira agwa hasi tumureba pe, ahita avuza induru. Izo kazungu yateye abantu yahamuka, ariko Assumpta nyine akomere araho arakomeye. Ngo mbere yakoraga hariya za ariko ari nko kumpavugana nawe agiye kwamamariza abamuzi abamukeneye, ubu ari gukorera kuri Sweet Garden, ari gukora kuri Sweet Garden.